amahoro y'Imana abane namwe mu izina rya Yesu. Imbabazi z'Imana zibane namwe. Haleluya. Nongeye gushimishwa nuko ngiye kuvugana namwe ntabangeze imbere yanyu. Reka Umwuka Wera aze adusange, aduhaze, atwagure, adukure mu bwiza, adushyira mu wundi mu izina rya Yesu. Ishimwe ribi ry'Imana. Satani atsindwe mu izina rya Yesu. Haleluya. Nje kukubwira ngo Satani atsindwe mu izina rya Yesu. Satani atsindwe ku buzima bwawe. Satani atsindwe ahari hose. Satani atsindwe aho wicaye. Satani atsindwe aho uri hose. Satani atsindwe mu izina rya Yesu. Satani atsindirwe iwawe agende mu izina rya Yesu. Imigambi y'umwanzi Satani igende mu izina rya Yesu. Haleluya. Reka dusome ku ijambo ry'Imana. Mbere yuko dusoma ijambo ry'Imana, reka tubanze dusenge. Uwiteka Mana Nyiringabo, turagushimye. Tugushimye neza yawe n'urukundo rwawe. Twongeye kugushimira kubw'imbabazi zawe. Twongeye kugushima kuba turi aha ngaha. Reka rero mwami, aka kanya tugiye guhaguruka tuvuga ijambo ryawe. Tugiye kuvuga ijambo ryawe. Kuko ijambo ryawe ariyo nkota idukingira. Ijambo ryawe niyo nkota iturwanira, ikaba ingabo idukingira. Reka rero ijambo ryawe rihaze buri muntu wese risange buri mutima wa muntu. Umwuka wawe aze amukingurire. Maze ijambo ryawe rigira aho ridukura, rigira aho ritugeza. Imigambi y'umwanzi Satani itsindwe mu izina rya Yesu. Ahubwo umwuka wawe wogere ibihe byose. Maze ijambo ryawe riganze mu mitima yacu. Reka rero nanjye ugiye kuyivuga. Maze data nanjye rimaze. Rigira aho rinkura, rigira aho ringeza. Mu izina rya Yesu. Amina. Haleluya. Aka kanya rero tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ryanditse mu Baroma. Haleluya. Ryanditse mu Baroma ibice bibiri, ibice 12, umurongo wa mbere. Sefa kwa Mungu. Umutwe w'ijambo riravuga ngo, umutwe w'ijambo uravuga ngo, imirimo ikwiriye imibereho ya Gikristo. Sefa kwa Mungu. Imirimo ikwiriye imibereho ya Gikristo niko umutwe w'ijambo uvuga. Rero muri aka kanya tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Iryo jambo ry'Imana batarafata Bible nongera mbibutse yuko ijambo ry'Imana riri mu Baroma ibice 12 umurongo wa mbere. Paulo yandikira Abaroma yaravuze ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibe ibitambo bizima bishimwa n'Imana ariko kuyikorera kwanyu bukwiriye kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kugira ngo mumenye neza ibyo Imana ishaka ari byo byiza kandi bitunganye rwose. Amina. Haleluya. Haleluya. Nagira ngo nkubwire ngo tanga umubiri wawe mu izina rya Yesu. Umwuka Wera awukoreremo nk'uko Pawulo yabivuze. Nagira ngo nkubwire ngo ntiwishushanye n'ab'iki gihe. Vuga ibikurimo, kora ibikurimo, ereka Imana intege nke zawe, maze imbabazi z'Imana zimanuke zikumanukire mu izina rya Yesu. Ereka Imana yuko watsinzwe, maze imbaraga z'Imana zikumanukire. Yesu Kristo akumanukire, ahindure, agiye icyahindura ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Ereka Imana ibikugoye, maze Uwiteka aza gusange, agiye icyahindura mu izina rya Yesu. Ntiwihindure, ntiwishushanye n'ab'iki gihe, ntiwigire ubutari we. Wemere nimba wanatsinzwe, wereka Imana ukuri. Uwiteka arakugirira imbabazi. Kristo yazanywe no kudupfira. Kristo yazanywe no kugira icyo ahindura ku buzima bwacu. Kristo yaje gutura mu mitima yacu kugira ngo agire icyo ahindura mu izina rya Yesu. Nagira ngo nkubwire, wereke Imana ukuri kose. Ntiwishushanye, ntiwishushanye. Mbere yuko wajya kwishushanya ku bantu, Imana yo irakuzi, izi ibikubaho, izi biri mu mutima wawe. Mbere yuko unyereka uwo utari we, Imana yo irakuzi, kuko yakumenye ukiri urusoro mu nda ya mama wawe. Haleluya. Nagira ngo nkubwire rero, uyu munsi utsinde dayimoni wakoraga mu mubiri wawe. Uyu munsi utsinde dayimoni wazaga kukwereka yuko watsinzwe. Ahubwo wegere Imana, wiyambaze Imana ikwereza imbaraga.
nagira ngo nkubwire ntiwishushanye n'abiki gihe. Nasomye ijambo ry'Imana rirambwira ngo mu nzu y'inyumba ngo hari ibikoresho by'isi by'izahabu, ngo ariko ikibabaje muri ibyo bikoresho harimo ibikoreshwa ibiteye isoni. Nagira ngo nkubwire ngo uri igikoresho cy'Imana, ariko wikoreshe ingingo zawe zikore ibiteye isoni, zikore ibyaha, ahubwo ingingo zawe nizikorere Imana, kuko ingingo zawe ni iz'agaciro. Imibiri yawe ni iy'agaciro, umubiri wawe ni uw'agaciro, umubiri wawe wajyamo umwuka wera, umubiri wawe wakorera Imana, umubiri wawe wajyamo imbaraga z'Imana, ugaturamo Kristo maze akagukoreramo. Abakubonye bose bakavuga ngo uriya muntu ni umuntu w'Imana. Sifa kwa Mungu. Umubiri wawe wakoramo Imana ugahinduka, wajya ku musozi, buri wese akamenya ko uri umwana w'Imana. Sifa kwa Mungu. Hari abigishwa bagendanaga na Yesu, ariko kubera ko babanaga n'Imana, abababonye bose bakavuga ngo bari abantu n'aba Kristo. Niyo mpamvu natwe aka kanya twicaye, bamwe na bamwe batubona bakavuga ngo abari abantu n'aba Kristo. Sifa kwa Mungu. Reka rero dukore imirimo myiza yo gukiranuka. Sifa kwa Mungu. Reka dukore imirimo myiza yo gukiranuka. Kiranuka mwene data mu byo urimo byose. Dore twagize umugisha w'uko data wo mu ijuru yadukunze akatwohereza umwana we Kristo akaza kudupfira, kugira ngo duhinduke rwose, kugira ngo tubane nawe iteka ryose. Kristo wagiye kuvuga aravuga ngo ntabwo akitwita abagaragu, ahubwo atwita inshuti ze, ngo kuko umugaragu atamenya icyo shebuja atekereza. Arangira aratubwira ngo abitubwiye kuko turi inshuti ze. Arangira avuga ngo mu rugo kwa data hari amazu menshi, iyo atahaba ababitubwiye. Atubwira yuko azagaruka, ariko atubwiye ko atadusize twenyine. Aratubwira ngo aravuga ngo ntabwo mbasize mwenyine, ahubwo mbasigiye umufasha ari wo Mwuka Wera. Umwuka Wera rero ni uzadutsindishiriza. Niyo mpamvu yigeze kuvuga, arongera aravuga ngo muzamenya ukuri, Umwuka Wera nabamanukira, ngo kandi uko kuri niko kuzaba batura. Umwuka Wera nakumanukira, ukuri kuzakubatura, kukwereka icyo ugomba gukora mu izina rya Yesu. Umwuka Wera naza, ntabwo uzigira ingwingiri. Umwuka Wera naza, uzambara imbaraga. Haleluya. Nagira ngo nkubwire ngo Kristo afite misiyo ku buzima bwawe, ahubwo muha imbaraga, muha Umwuka wawe wera, muha imbaraga agwa Umwuka we wera, maze agukoremo mu izina rya Yesu. Nagira ngo nkubwire ngo kubwa imbabazi z'Imana twahawe, twahawe imbaraga, twahawe ubutware, twahawe ubushobozi. Nagira ngo nkubwire ngo irukana dayimoni mu izina rya Yesu, irukana imbaraga z'umwanzi mu izina rya Yesu, ahubwo uhabwe umugisha mu izina rya Yesu, akira umugisha mu izina rya Yesu, akira agakiza mu izina rya Yesu, akira umunezero mu izina rya Yesu, wabuze amahoro, wabuze ibyiringiro. Bwira Satani ngo tsindwa mu izina rya Yesu. Bwira Satani ngo nta bushobozi mfiteho. Bwira Satani yuko nta bushobozi agufiteho. Bwira Satani ngo nta butwari ufiteho. Kristo yaraneshereje, Kristo yarambambiwe, Kristo yambambiwe ku musaraba, Kristo yangiriwe ku musaraba. Satani akurekure mu izina rya Yesu. Urarwaye, urarushye, wihebye, hoya nta burenganzira Satani agufiteho. Ahubwo bwira Satani ngo ndakwimuye mu izina rya Yesu, maze Umwuka Wera azaze ku buzima bwawe mu izina rya Yesu, agira icyo ahindura. Nagira ngo nkubwire ngo iyo wakire Kristo ibintu byose birahinduka. Iyo wakiriye Kristo aho uri hose barakumenya. Iyo wakiriye Kristo aho uri hose ugira icyo uhindura, umusozi uhagazeho nawe urabimenya. Haleluya. Iyo wakiriye Kristo umusozi uhagazeho nawe urabimenya, maze abantu bose bagatangira kumenya kuri Uwimana, abantu bose bagatangira kumenya kuri igitangaza, ku Kristo kukoreramo nawe ni igitangaza. Ngo umunsi umwe yigeze kugenda, amaze kugenda aragenda ajya ku musozi, amaze kugenda aho yari ari ngo asanga umuntu yafashwe n'abadayimoni. Uwo muntu bari baramuziritse iminyururu, uwo muntu bamuzirikaga iminyururu ku maguru akayicagagura. Uwo muntu yajyaga ava mu mva agakinguruka, abantu bose bagahunga kubera yuko yararatewe n'abadayimoni. Ngo ariko Kristo akimara kuhagera, abadayimoni bamubonye batangira gupfukama, batangira kuvuga ngo reka bajye mu mugana w'ingurube. Ngo ariko ngo ntibabice, Kristo agize ngo arabaza abaza umuntu uwo ari we, aravuga ngo ni ingabo, ngo kuko ingabo zimukorera amazi nyinshi.
ariko baramusanga nta aramusanga ntamwicirwa gacinyaguro ahubwo haleluya abademoni bisabira kujya mu nguru y'inguru ziragenda zijya mu nyanja zorekwa mu nyanja umugana w'inguru uyoreka mu nyanja ujya mu nyanja wa muntu arakira abaraho bose barumirwa baza kuri bya Kristo baza kureba Kristo ibyo akoze kubera imbaraga z'Imana nagira ngo nkubwire ngo Kristo nagukora ibintu byose bizahinduka nagira ngo nkubwire ngo Kristo numubona ibintu byose bizahinduka uzabona bihindutse haba mu kazi wawe haba mu rugi wawe byose bizahinduka demoni w'ingunja zaguhunga nukorera Imana nta buryarya nuvuga ibyo ukore ukavuga utishushanya Imana izagukoreramo Satani azagenda Satani azaguhunga imbaraga z'Imana zizagusanga umwuka wera azagukingukira ibintu byose bizatangira kugenda bigenda bigenda Imana ikwimurira mu wundi mwanya ikwimura ikujyana mu bwiza igushyira mu bundi mu izina rya Yesu ariko nagira ngo nkubwire ngo nukorera Imana udakiranuka ni umuvumo kuri wowe ariko ibuka ko Uwiteka yakuvumuye uvuge ngo ndi igitangaza uvuge ngo ndu w'Imana uvuge ngo umubiri wanjye ni uwa Yesu umubiri wanjye Kristo naza uturemo uvuge ngo umwanya wanjye muhari Yesu Kristo kugira ngo akoneshereze mu izina rya Yesu haleluya wa data nagira ngo nkubwire ngo Kristo arashoboye Kristo aranesha Kristo aragushoboye Kristo yaje kutuneshereza Satani ntagukange imibiri Kristo avuga niyo mpamvu yandikiye Abaroma arababwira ngo ndabinginga bene data ngo mutange imibiri yanyu ibitambo bizima bishimwa n'Imana ngo ariko kuyikorera kwanyu kwiza gukwiriye ngo ariko ntimwishushanye n'ab'iki gihe ntimwishushanye ngo mwigire abo mutari bo ntimwishushanye ngo mwigire indyarya ntimwishushanye ngo mwigaragaze abo mutari bo ahubwo mukiranuke korera Imana ukiranuka korera Imana ufite umwete niyo mpamvu iyo usomye ugasoma mu Baroma ibice bitandatu umurongo wa mbere avuga ngo nuko tuvuge iki tukumye gukora ibyaha umuntu busange ngo ya ntibikabeho ngo nkuko Kristo azone ubwiza bwa data twese ngo abe ariko natwe tuzukira muri we ngo ntimuzi yuko twapfanye na Kristo tukazukana nawe nuko rero dutambe ibitambo bizima bishimwa n'Imana shuti yanjye ibuka ko Kristo yagupfiriye ibuka ko Kristo yagiye ku musaraba akabambwa ukabamburwa ibuka ko Kristo yagiye ku musaraba ari wowe agira ngo aguhuze ibuka ko Kristo yagiye ku musaraba agira ngo agukize icyaha cy'inkomoko basogokuruza Aburahamu haleluya bari barakoze badamu bari barakoze haleluya ibuka yuko Adamu yari yarakoze icyaha Kristo akajya ku musaraba agira ngo aduhuze na se agira ngo adukize icyaha cy'inkomoko twakoze na nuke dukurikirana nimba rero warakire Kristo emera yuko yagutsindishirije ujye ugenda uvuga ngo Kristo yaransindishirije ndi uwa Yesu igisambo kiri ku musaraba ubwo bari bakibambanye na Kristo igisambo kimwe kiravuga ngo gita kivuga ngo ese ko wajya kuvuga ngo uri umwana w'Imana ikize ngaho wajya kuvuga ngo uri umwana w'Imana ikindi gita kivuga ngo haleluya ikindi gita gishorerwa imbaraga ziri muri we haleluya nagira ngo nkubwire ngo uyu munsi wishorerwa imbaraga z'Imana gishorerwa imbaraga ziri muri Yesu kiravuga kibwira kigenzi cyacyo ngo twebwe turapfa tuzira ibyaha byacu tubambiwe ibyaha byacu ariko uyu we nta cyaha azira haleluya kirangije kiravuga ngo data unyibuke data unyibuke nugera mu bwami bwawe Kristo arakibwira ngo uyu munsi turabana muri paradiso nagira ngo nkubwire ngo reka intege nke emera ibyaha byawe emera gukiranirwa kwawe maze Uwiteka agusange mu izina rya Yesu maze Uwiteka azakujyanira mu ijuru emera tegura inzira zawe hakiri kare mu izina rya Yesu haleluya gukiranuka bigirira umumaro nyirabyo bikanezeza Imana gukiranuka kwawe bigirira umumaro wowe maze bikanezeza Imana
sifa kwa Mungu. Haleluya. Gukiranuka bigirira umumaro wowe n'umuryango wawe bikanezeza Imana. Nuhe murage waha umwana wawe. Nuhe murage waraga umuryango wawe. Haleluya. Nagira ngo mubwire ngo ibyo wakora byose iyo bitari mu Imana bigukurira umuvumo. Ariko ukoze ibintu byiza ugakiranuka uwiteka abana nawe. Sefa kwa Mungu. Iyo uri mu Mana neza ukayikora nta buryarya, ukakorera Imana unezerewe, ugakorera Imana wumva ikurimo, ugakorera Imana warahishure yuko Uwiteka ari umunyembabazi, umugisha uza ukuzaho. Igihe kimwe Dawidi yabivuze neza. Dawidi ubwo Salomo yaragiye kumusaba umurage mama we amwohereje, yaramubwiye ngo genda wake umurage papa wawe. Aramubwira ngo genda wake umurage papa wawe, abandi bana bahawe umurage, nawe genda wake umurage papa wawe. Maze haleluya iyumvire nawe. Maze Salomo akigera imbere ya se aragenda aramubwira ngo data narinje gufata umunani. Ndagira ngo mubwire ineza y'Imana no gushurirwa ineza y'Imana. Ngo data narinje gufata umunani. Dawidi asubiza Salomo umuhungu we aramubwira ngo nta munani afite, umunani washize. Ngo ariko aramuraga Imana ye. Niyo mpamvu nakubwiraga gukorera Imana nta buryarya uyisangaho. Iyo watanze umubiri wawe nta buryarya Imana igatura muri wowe, uhita uyishurirwa, ubura imbaraga zayo, ugenda umenya uburyo ikora, nawe ukayisanzuraho ukagendana nayo. Dawidi aravuga ngo abwira Salomo, aramubwira ngo nta wundi murage naguha, kuko imirage yose narangije kuyitanga. Arangije aramubwira ngo umurage naguha n'Uwiteka Imana yanjye. Salomo aramubwira ngo Imana yawe yamarira iki? Arangije Dawidi amusobanurira Imana icyo imaze. Aramubwira ngo Imana nkuraze yangize umwami, Imana nkuraze nabaga mu ishyamba, haza indubu n'intare ikampa imbaraga zo kuzimesha. Imana nkuraze niyo yatumye nesha Goliyati. Imana nkuraze niyo yampaye ubwami. Muri ako kanya amusobanurira Imana ye n'uburyo yabanye nayo n'uburyo yayikoreye n'uburyo yemeye kwihangana. Yibuka uburyo aranamusobanurira, hari bishobora no kuba yaramusobanuye akamusobanurira uburyo na Sawuli yamuhigaga akaza akanga kumwica kuko yame kuko yari yarasutsweho amavuta. Aramusobanurira, arangije kumusobanurira Salomo arasohoka. Salomo agisohoka asanga bene se bateguye abakobwa bo kumukoba beshi 200. Arangije arababwira kubera ko Imana yabyumvise batangiye kumukoba ngo nta munana ajyanye, arababwira ngo erega nubwo mubona nirabura hari namba y'ubushwambagara, ngo nubwo mubona nirabura hari igihe kizagera kiyambura ubushwambagara. Haleluya. Ubwira ikigeragezo urimo, ubwira Satani ngo hari igihe kizagera ukiyambura ubushwambagara. Ubwira Satani kuko n'abagukoba n'abarimo bagukwena ni Satani urimo bakoreramo, waba uri mu bibazo ni Satani urimo bikoreramo. Ubwira ikibazo ngo ntacyuvuze kuri jyewe. Haleluya. Kiranuka. Ubundi ubwira ikibazo ngo ntacyuvuze kuri jyewe. Bwira ugisone kumubwire ngo Satani ntamfite urubanza. Noneho Salomo ahita abona abamukoba bose Satani yakoresheje yakoreyemo. Arangije arababwira ngo reka nubwo mubona nirabura hari igihe kizagera nkiyambura ubushwambagara, mukamenya uwo ndi we, kuko yari afite umurage, kuko yari arazwi Imana. Haleluya.
rero iyo ukorana n'Imana ukagendana n'Imana ukomwa matanwaho n'Imana umwuka wera agenda kugendamo. Haleluya. Nagira ngo nkubwire ngo nubwo wawa wasinziriye nubwo waragiye he Imana yaraguhaye umwuka wera ntagiye ukwambura. Nagira ngo mubwire ngo Imana izisubiza umwuka wayo nubwo ukora ibya ntabwo uri muhima Imana ahubwo uri muri ihima ahubwo umubiri wawe urakoresha ibyaha ukawangiza bagiye kugufunga ni wowe umubiri wawe uzahangayitsa. Nagira ngo mubwire ngo ugiye ugakandagira mu mahwa ukiroha mu mahwa ntabwo amahwa ari mujomba umwuka wera ahubwo amahwa arajomba umubiri wawe wangirike. Nagira ngo mubwire ngo iyandurure aho uri saba imbaraga Imana igutabare mu izina rya Yesu maze utange umubiri wawe ube ibitambo bizima bishimwa n'Imana kandi uyikorere rwose bikwiye sefa kwa Mungu. Haleluya. Reka dusubikira aha ijambo ry'Imana maze rikunezeze rikubere ifunguro nubwo akaryoshye kadashira mwitama ariko tuzakomeza sifa kwa Mungu. Haleluya. Ndagushimiye imbabazi z'Imana zibane nawe ngaho reka dusenge maze twiragize Imana dusezeraneho mu izina rya Yesu. Uwiteka Mana turagushimiye kubwo ijambo ryawe rimaze kuvugwa reka ijambo ryawe rero bikomeze buri wese ijambo ryawe risange buri wese rigira icyo rihindura muri we bikomeze kumuhindura uryumvise wese akomeze kunezerwa naryo kandi yabuke rwose umwuka wawe wera akomeze gukorera muri ryo maze icyo twirukanye na abadayimoni twirukanye umudayimoni witwa Kiroso uhanagura ijambo ry'Imana uhanagura ibyo umuntu yumvise umudayimoni utuma umuntu atanezerwa turamwirukanye mu izina rya Yesu. Twirukanye n'umudayimoni wa rudindiza udindiza buri wese akadindiza uwumva ijambo ryawe akadindiza abantu bakabingwingire mu murimo wawe ntibabashe kumva ijambo ryawe ntibabashe kurikurikira. Twirukanye umudayimoni utuma abantu batumva mu izina rya Yesu. Data reka ijambo ryawe rikorere buri muntu wese rikomeze rihindure rigende rigendagende maze imbaraga zawe zikomeze gukora kuri buri wese maze umukore ku maso sifa kwa Mungu. Ngaho rero Data habwe icyubahiro ineza n'urukundo rwawe bikomeze byogere mu izina rya Yesu tubisabye twizeye amina. Alleluia.